Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri. Karibu. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abaheburayo 12 umurongo wa 28 kugera kwa 29. Haravuga ngo, nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Amen. Nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa, dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka, tuyubaha, tuyitinya, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Haleluya. Imana ishimwe, Data wa twese ahabwa icyubahiro. Nicyo gituma ubwo twakira ubwami butabasha kunyeganyezwa. Twebwe hari aho tujya, dufite umwami, ni umwami Yesu Kristo. Ubu bwami rero ni ubwami bw'ijuru. Haleluya. Ni ubwami butabasha kunyeganyezwa, ni ubwami bwihagije, ni ubwami, haleluya, burwana bugatsinda, ni ubwami burimo byose, ni ubwami, haleluya, twinjijwemo na Yesu kubw'amaraso ye, kubw'amaraso ya Yesu yamennye, byaduhesheje kwinjira mu bwami bw'ijuru. Turashimira Yesu wabiduhesheje. Rero dukwiriye gukomeza ubuntu bw'Imana kugira ngo tubone uko dukorera Imana nk'uko ishaka. Reka uyu munsi dusengeshe ubuntu bw'Imana bwaduhaye Yesu Kristo. Imana niyo yadutekerejeho, iravuga ngo uyu muntu namugirira ne kugira ngo ave mu byaha, ahinduke, agaruke mu rugo. Imana idutekereza iduha Yesu. Ni ubuntu, nta kiguzi. Kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ni ubuntu. Haleluya. Yesu rero turamushimiye kubw'ubuntu. Reka dusenge. Ubwire Yesu ngo kubw'ubuntu wagira gutyo. Ubwire Yesu ngo kubw'ubuntu uze kwisenge ngo wabigenza. Ubwire Yesu ngo kubw'ubuntu nkomereza mu gakiza, ukomeze intambwe za Yesu ngo kubw'ubuntu ndushaho kukumenya, ndushaho kugukorera ubuntu bw'Imana. Dutekereje kuri Yesu twakorera Imana ahubwo birushijeho, turebye ubwo buntu twagiriwe nk'uko ishaka, tuyitinya, tuyubaha. Twongere twisengere gutinya Imana. Abantu bamenyereye Imana we, ni ukuri biragatsindwe kumenyera Imana, ahubwo dutinye Imana, duhindire imishyitsi imbere yayo, duhindire imishyitsi, ubwibone ukuraho gutinya Imana, kwishyira hejuru, ibyaha bive muri twe, ahubwo databwa icyubahiro, gutinya Imana, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Imana yacu nayo ijya imanuka, hari imbaraga zayo z'umuriro ukongora igiye zikoresha, bikamenyekana ngo hano Uwiteka uhaciye, hano Uwiteka ubikoze, hano Uwiteka. Reka twisengere kubaha Imana, gutinya Imana. Iki ni ikintu gikomeye cyane, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Twongere tuze gusenga tubwira Imana ngo Mana, umuriro wawe ugira ibyo ukongoye mu buzima bwacu. Hari ibintu bigomba gukurwaho n'umuriro bikavamo, hari ibyugi bigomba gushya bigakinguka, amaburo n'amakode n'ibigufuri byabyo bikavamo, maze tukabohoka, tukaba amahoro. Reka dusenge. Mana, turagushimiye Yesu, turagushimiye Mwuka Wera, turagushimiye. Turi hano Mwami, ndasenze k'igitondo, wowe wadushyize mu bwami butanyeganyezwa. Turasenze ngo ibyari bitunyeganyeje mu izina rya Yesu umwami w'abami biceceke, bikemuke mu izina rya Yesu. Ibyari bitunyeganyeje twe kubita mu mwanya, ahubwo tumenya ngo turi mu bwami butanyeganyega. Bitume tugira ibyiringiro, bitume kwizera kwacu gukomera, bitume kwizera kwacu kuzura ibyiringiro, bitume kwizera kwacu kuguma hamwe, kuko turi mu bwami butanyeganyezwa. Ariko twe kunyeganyezwa, ibyari bitunyeganyeje bikemure, ubikemure Yesu. Ubuntu bwawe Mwami, ubuntu bwaduhaye Yesu, ubu buntu turabukeneye. Ubuntu nibudutwikire, ubu buntu nibwo tuvugiyemo, ubu buntu tuburyamemo, tububyukiyemo, ubu buntu butwikira amazina yacu, ubuntu faveri yawe Mwami, ubuntu bw'igorogota
ukorane natwe, ubane natwe, ubuntu bw'igorogota. Haleluya, ubuntu bwawe Kristo, ubuntu bw'igorogota, ubuntu bw'igorogota bwaduhaye Yesu, nta na kimwe bibaho kitakoreka kubwo ubuntu bw'igorogota. Turasenze Mwami, kubwo ubuntu bw'igorogota usuka umucyo wawe, tukubahe Mwami, tugutinye mu gihe nk'iki, tukubahe Mwami, kubwo ubuntu bw'igorogota. Barindwe Mwami, barindwe mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Yesu, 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 Yesu. Habwe icyubahiro Mwami, singizwa Mwami, amamara Mwami. Haleluya, haleluya. Shimwa Mwami, himbazwa Mwami. Ndasenze Kristo, kuko Imana yacu ari umuriro ukongora. Gira ibyo ukongoye mu buzima bwacu byari byaradufashe, gira ibyo ukongoye byari bidutsikamiye, gira ibyo ukongoye byari bitwubikiriye, gira ibyo ukongoye Mwami byari byarihaye umwanya mu buzima bwacu bitavuye ku mwuka w'Imana. Dusutse umuriro wawe ubikongore nonaha tugisenga. Yesu, amaboko yari yadufata atarayimana, ibyari byaradufashe mpiri biturekure. Umuriro wawe utwika iminyururu, utwika imigozi, utwika ibyaha, utwika ingeso mbi, utwika buri kintu cyose cyatubuzaga guhimbaza Imana, buri kintu cyose cyatumaga tudatinya Imana, buri kintu cyose cyari cyarashatse kutwigarurira kandi turabe Imana. Umuriro wa Yesu utwika ukongore, urukuta rw'umuriro wa Yesu rujye hagati yacu nabyo. Intambara zitava ku mwuka w'Imana zose zirangizwe, ahubwo Yesu wowe uganze. Yesu tegeke, Yesu wime, Yesu tuvugire mu izina rya Yesu. Au nom de Jésus. Haleluya. Wagize neza Mwami, urakomeye Mwami, urahambaye Mwami, izina ryawe ni ryiza. Amen. Haleluya. Icyubahiro kibi cy'Imana. Umunsi mwiza. Niba ari ubwa mbere, wibuke gukora subscribe kandi dusangize n'abandi babyuke bisengere. Shalom, shalom.